Yapfuye. Nyine yapfuye Ntibirangiye. mbere yawe kandi ari we ufite imyaka myinshi, ariko Imana rena ukabona hari ahantu h'abandi bari kurengana, agapfa, wowe ugasigara. Wasigaye ubwo uri gukora iki? Wari uri guhinga? Wari uri gukora iki cyatumije Karori apfa mbere yawe? Icy'ibirayi cyumigagamo ibirayi, mbese mbirwa murima gwa Ni icyangombwa cy'ibirayi mbese. Cyo murima cyakirimo. Cyambukanyije mu midugudu ibiri. Aka rero murongore neza, akanshimishaho nk'umusaza. Wundi. Kuna akazuba kavuye da. Ego tayu. Tayu we. This man. Neza fakandani kega akazuba kavuye. Nambizi ko ari voka zuri gushaka, nta kindi. Doko ngoza dukubita. Usipo uyahubitse gatanitse ndagogoshe. Ndabasaba ngo urikubiteho. Zigakubitaho zigasha neza zitonze. Ndabuze ibimaze iminsi bibaye. Ni ibihe? None uri kubyirengagiza ibimaze iminsi bibaye. Nanjye ndabizi. Ganabiri ngagihubikira mbese ubundi ndagogoshe uzakajya we. Nyuma akajya ndaca bimbwiye. Ntaganjye se. Bo narangiza. Bimaze iminsi bibaye kandi ndabyuze. Ni ibihe? Ubwiraga ngo ibintu ngo ndago ibintu byose mu ndababizi. Karori ndi yitabye Imana. Kuba yitabye Imana ibyo birandeba. Eh? Ibyo ndabikureba pana. Ndabindeba. Umusaza yari afite imyaka 50, wowe ufite ingahe? Niyo mfite 60. 60. Kuba namusumba. Yapfuye. Mwene yapfuye mbere yawe kandi ari we ufite imyaka myinshi, ariko Imana rena ukabona hari ahantu h'abandi bari kurengana, agapfa, wowe ugasigara. Wasigaye ubwo uri gukora iki? Wari uri guhinga? Wari uri gukora iki cyatumije Karori apfa mbere yawe? Agomba gupfa nyine, si ibyo birandeba. Ayo bapfuye. Reka nkubwire pe, urashaje, itahire natwe tujye kwiza imitungo. Ndahehe kongera ndahe kongera ndahehe. Utahe ujye mu butaka nk'abandi, nose abandi batahaga. Nawe uri kunyifuza gupfa. Oya, ndagarukwifuza gupfa. Ngaho mbere uturima tubiri hariya, turebe nimba umuntu arakwifuriza urwo rupfu. Si umuntu kunyifuza gupfa, ubwo nawe imimazanye zirikimwa. Nose pa Kunyifuza gupfa. Ndarakwifuriza wigerego undega amatwi. Sawa, buriya Karori yambabaje kubona atashe atarebye ku rupfu rwawe, yambabaje. Kunyifuza gupfa. Sawa mwana wagiye witonda, wagiye witonda. Ndaribi papa, reka nkwereke nge, reka nangubwire iyawe. Nifurize ndataha. None Ndataha. reka nkwereke, Singo, reka nkwereke, ugasanga mu bitaro hari abana bari gupfa, ugasanga hari ababyeyi, hari umusaza wabayeho nk'igiti cy'ipera. Oh my God. Sawa mwana wawe wagiye witonda kuko isi wahageze. Nawe Isi wahageze wa mwana tekereza iyo waba wagiye ukabona ino nzu nayisigaranye, iyo waba wagiye byaba ari byiza nayisigaranye, ndamu ndiri kungondorora ndi twinjiza Nakubwiye ngo amangwizo yanjye gusa imitungo zanjye nazama agagamba wanjye umwana wanjye unyubahaga utuwo wanjye. Ukaziha umwuzukuru, njyewe umwana wawe mbabi ukaziha umwuzukuru. Ese ubwire. Izi bavuga ngo izi ni furire, ibyo byaba bigufasha iyawe. Ibaze umwana uri kwifuza se kujya hehe mu butaka, eh? Ngo bandabe umbure. Ushaka kugo mu kwezi, ushaka mu kwezi, ushaka mu kwezi. Sha. Oya, ntabwo ibyo bintu bishoboka, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Bagamba Njyewe we. Uri mu nzu. Uri kumva uburyo aba yajyamye ngaho, nda mirimo ziba ziri hano kubera kumutetesha gusumbya abandi bana bose ngizwe ndi umwana. Umbase. Reba sha. Reba mugenzi wawe anyifuza gupfa mwana wawe. Baba ngo noho. Uba ngo umbure. Sha. Papa nuka sha. Sha ngo papa ngapfe pe. Kukwifuza gupfa kandi uduhahira. Ndakubwira. Nawe reba amagaraga, reba umubyeyi kumva nga gutya, dore imitungo ze afite, none akantu katanamenyaga ngo byibura ngo yigire ibanga. Papa ajyaga kugura abakobwa agendana n'udukobwa tw'imyaka 17, bani batagufunga pa, wowe uzanabibona nibatagufunga. Ariko nawe wundi wawe. Kibwirira. None Nubwo natujya kasha nako abababya. Ndahigaga ibirayi byakera akabijyana mu isoko. Ngomba kubijyana. Turabinga twe tukajyana mu isoko, tukananywa ibyo dushaka, tukajyamo ibyo dushaka, ubundi ariko ibyo Ibona ziri hanze. Ziri hanze, mwana ziri hanze. Ikintu kinywa rero. Ndanyumva bimwe gusa, ibintu bimwe. Bimwe ndabahaga byose abishaga amazi. Pa, wari wadufata n'umunsi nabwo ukavuga ati bana banjye. N'umwuzukuru wanjye, muze tujye mu modoka, tujye ku mazi Gisenyi. Wari ako kantu bagakora. Imodoka kuko simbaze ngo ngewe imodoka ndayizi, kuko iyo twagendaga twese mama kunduza ku bicugutu, si ubizi kera njye nibyo ko nigendagaho. Rero byaracitse, byaracitse. Taha, twebwe tugeze ku modoka dukomeze. Ariko wa mwana mujaka yiga. Nzana agatebe dukomeze. Wowe akangwereke pe. Mwana wanjye, mwana wanjye, kuko isi uhagaze watuza make. Kutagwara. Kandi iyo nda yawe ujya butakunyurwa nayo. Papa, wari badahita wagwara. amaguru. Byibura uzagwara unarembe, ariko ube wagwara. Uza kugwara. Mutukuru wanjye tuva kandi nutwari nukudugira. Aho nzaho agomba kubuki arebe nigashaka gose atazahita kajya gonyine. Reka reka. Mwana wa uhumane njye nawe. Unose papa, wowe wangaga kutugabanya ibintu kandi wowe uzi neza ko ibintu bifite. Ibihe bintu? Reka nkwereke, kumva abana bawe bose urabizi neza ko bose baraturongoye, abandi bari bitabye Imana, bitaba Imana mbere yawe. Urabizi neza ko gutya ndi umwana uyu simvubye uvuze ati uwo muhaye imirime. Ahantu bwiza ko reka afite umubyeyi ni mubyeyi. Ariko wabyaye papa, wenda wamubyaye, wabyaye papa we. Ariko ni umwana wanjye ndaba ari imfubyi. Gusa ntiwamana imirimo ibiri ariko zikaboneka. Shoga ngo uganze mibiri dusirazima ngazibura ko woka. Never, never. Never. Ndago nzagutinza ngo ndikuvuga ibintu byinshi, uzanyere yino nzu nzagenda kuraza muri wese cyangwa mu cikoni. Umva wa mwana, umva wa mwana, umva wa mwana, nta imitungo Kuraza zanjye. muri wese. Njyewe abana banjye bo mwanguriye neza kandi kubashimira. Ubundi nibyo twari dutegereje. Niba Rwe isaha n'isamba nibe byanjye, kuko guca mbese gwa mugani ukinigama muncumbikiye kuri isaha n'isaha yose ntabwo nabutaha. Bataha. Nabutaha rero mwanguye neza, mumfata neza, bo nange kubitwa mbese kamba ngiye kubahemba. Buri wese n'ibyo yakoze agomba kubihembera. Wese Nibyo. nibyo yakoze. Urareba umwana wakunda. Manganye. Wabona zanye na za ngwavu tukazigabana. Ndetse ngo wandusha uriya ni papa, wowe ukaba umwuzukuru, ndakwandusha. Umwuzukuru si Ibyo bintu uzagira bimenye, unabyandike mu mutima no mu gisate cy'ubwonko ubishiremo. Ariko wowe Aza ahubwo kaburetse azi. Kaburetse mbese azi. uzi ngo kuza ndagaragaza. Papa, kuzanye gitari uje kunjurangira. Twabwiye kuduhemba imiziki, twakubwiye ko ba Bruce Melody batakiriho ku buryo wajya kuducurangira. Oya da. Papa, nimwe bitaga ibyangombwa by'ubutaka. Byose nabyiga. Papa, n'ukuntu nacurangaga yino gitari. Mama, i ukuntu nagisohoraga i. Ndi nambimenye. Yewe. Yumbwira ko arimwo bibikaga byose nari kwita byiba nkabijyana. Yewe we. Bon. Inzu Yawe, n'ubundi mwana nari wanjye, nyigwaye, ubwo sinari nazana umugore Ba, nta nzu umukuru, mfite. Oya, umukuru njyewe unafata nari ibikuru. Umukuru uwakoze agomba gufata ibihwanye n'ibyo yakoze. Kabisa. Ahubwo agira turi kwirukankira. Papa sha. Sha. Papa, ndangaye. Ngo njye mutaka sana ngo ndahe sha ngo ndahe. Oh my God. Ngo koko ujye mu butaka. Amaguru meza. Bon. Amazuru meza, iminwa myiza. Oh. Oh. Bon, urebye rero bana banjye bavuze koko isaha yose nataha, rero nanze gupfa ubusa nkumve ndasize iki abana banjye imitungo. Yego. Kuko nanjye papa agiye gupfa yazinzigiye. Bon. Iki ni icy'induza, ni icy'ibirayi kimeragamo ibirayi, mbese birwa mu mirima. Ni icyangombwa Ni icy'ibirayi mbese. cyo murima bwa cyakirimo. Cyambukanije mu midugudu ibiri. Bon. Eh, Aka rero igipapuro ngiye kugiha wangize ute wangoreye neza. Wangoreye neza. Wakoze ibintu agafata ishuka akajya guhinga amavuta agacika, rero wagureye neza ni nta wundi. Ibi bigaragamba we, ibi bigaragamba. Wakwishima. Kuko imaye mbere yanjye. Humura, bya biracyahari. Reka kunjinyikira, ikinzu kiracyahari. Bya biracyahari kandi birashimishije. Harajyaho n'ibindi. Erega ni umwana wanjye nkundaga. Bo. Ese ubundi urabona ko ari umwuzukuru? Iki ni icyuzukuru cyane, ndagikunda kandi igihenze. Urebye amasambu urabizi garahenze, imirima mbese z'ibitaro urabizi ko zihenze. N'igiti kirenze niyo cyaba ari Igipapuro ni icy'imirima z'ibiki z'ibitari. Icy'ibitari. Eh. Icyangombwa cy'icyo gwa murima ku gitari cyatakagwaga muri rwanze kumva. Mwegwa mugwanze kuma nawe ngo si ni mizabihehe. Oya, sindikubona cyane handitseho rwanze kumva. Rwanze. Ino ni ya hegitari y'ibiti. Y'ibiti. Yego nawe. Irangiye guha umuntu wangura neza akanshimisha. Ari mbange gufata hegitari. Urebye wangura neza nonga guha ibiki dute ibihenze akira. Byose kubimuhaye ibyangombwa bibiri, noneho wakoze Ngo kumwiturira gupfa. Kinzu k'igihari si kinzu. Mukakuzwa n'imbande ngabahagabanya. Ariko ma Kitabi gihari, ushaka iki? Bon, akira ngira igipapuro. Eya, iki cyo oya, icyo kigumisha. Ikinzu. Iki cyo nyono icyo cyo no mana mama Imana, ntabwo irati gukuba ibyo watwaye byose, inzu nirati bikuba. Suzi niba aribo baragiha. Sha n'amatebura. Bon, urebye rero mwana wanjye mukuru ngatayu. Bo wangure neza rwose pe, wanyitangiye urambinga utujombo twanjye turera turakura turajya. Kandi ndarajyagayo. Wowe ngo imbizi yawe. N'inzu yarayijyana, inzu ndawayijyana, inzu yo ndawayijyana. Bari kubireba. Abakeye zawe byinshi reka bihenze. Inzu yo nagwaniye ubuzima bwanjye bwose, inzu yo nagwaniye ubuzima bwanjye bwose. Tubayimbaya uri kureba. Ndabona nabyemera, ishaka cyaba gisigaye cyose ndo nabyemera. N'abajyana ufata ibihishe. Babyemere. Mwana wanjye waguye neza. Baturi kureba. Itonde. Ndaga inzu nyene. Bo urebye wese cyangwa ubwacu ngwaye ikinzu, bo urebye aha hose, aha ku mihati zose, inyuma y'inzu yose, hose hose kuri inzu imeze nahawe. Yego. Bo mwana wanjye rero nawe wanguye neza mbese tuza basi mama ya nk'iyi papuro ni ibyangombwa rero mwana wanjye wangure neza ndishimye. Oh my Rero God. nawe ibi benga kugusigira by'urwibutso pe, uzanyibuka napfuye. Bo ya tuzaba sari inyuma yacu iyo tunyagamo yandangije kuzura. Yandi yuzuye. Yandi yuzuye tutakinyamo. Bo ndayigusigiye ng'urwibutso mbese nawe ni yawe, we yawe si ni yawe, yandi yuzuye tutakinyamo. Icyangombwa cyawe se yuzuye nicyo mbaye abandi wabahaye ibitari n'amazu. Nica inzu wishime. Ndakibazo bazi mugo nimujye munkoreye none wese nzajya ndayimaze iki? Akazuba karenze yuhaye inyama. Kandi yaruzuye. Utayifite uzana gusa ngo ibyo ushaka ariko koko wose ni yawe. Uzi gahunda ko Mwana we. mundeye simuko na gahunda ko mundeye. Akazuba karenze kanitahire. Ngukoreye. Simuri kureba ibyo munkoreye, dore akaganda ko mundeye. Reka ndyame amasaha 5 nitekerezeho, nimbyuka turaza kubibona. Ngiye. Kumva n'umunani. Guca inzu yabaye iyanjye, duzongera no kuyinjiramo kundandutsaga mu gicuku sha n'ibiduka ibibi ubure naho uri n'ahanjye. I want problems always.